Mu gihugu cy'Ubushinwa ibibyo babifata nk'umuco wabo usanzwe ndetse banabifata nk'ubuvuzi gakondo muri kiriya gihugu cy'Abashinwa dore ko ibi twita gusura cyangwa se twita guhumeka mu mvugo nakwita ko ari ikinyabupfura nibyo bo bakora mu gihugu cy'Ubushinwa wabigereranya ko ari nk'umuco wo kwitsamura cyangwa se gukorora uko hano mu Rwanda ushobora kwayura ntihagire ikibazo biteza ushobora kwitsamura ntihagire ikibazo biteza ushobora gukorora ndetse n'ibindi bidateza ikibazo cyangwa se bidashobora gutuma abantu bakurangarira niko bifatwa muri kiriya gihugu cy'Ubushinwa ariko ngiye kukubwira byinshi cyane hari byiza hari ibibi ariko byinshi uri buze gutungurwa n'ibifitanye inkomoko no gusura cyangwa se n'umusuzi ubundi se muri rusange umusuzi wavuga ko uturuka reka mbanze nkubwire ngo kanda subscribe kuri channel yacu by'umwihariko reka ngushimire wowe wamaze kubikora wowe wakanze subscribe ni iby'agaciro cyane ariko nawe utarayikanda kanda aho kugira ngo turusheho kubana umunsi kundi mu biganiro bigiye bitandukanye dutambutsa hano ku Muyange TV nabizi ko hano ni byinshi cyane ugiye kumva uri buze gutungurwa uri buze kumirwa ariko nanone finally uri buze kumenya ukuri manuka muri ko ndi utwandikire ibyagutunguye ibiri buze kugutungura ubitwandikire ibiri bugutangaze buze nabyo kubitwandikira hano muri comment kuri channel yacu no Muyange TV ubushakashatsi ubundi buvuga ko nyirizina ibingibi ababyumva vuba n'abantu babazweho cyangwa se uzi umuntu wigeze kubagwa by'umwihariko mu gihe cyo kubyara cyane cyane ku badamu aho bivugwa ko ngo nta kindi kintu umuntu waba umuntu wa bazwe aba yemerewe kuba yashyira mu mubiri we cyangwa se mu nda ye atarabasha kuba yasohora uyu mwuka uca hasi reka bari ko tuza kubyita atarasohora uyu mwuka uca hasi ubundi navuga ko wenda muri make ibi byitwa umusuzi cyangwa se ibi byitwa gusura n'umwuka uburi mumara n'umwuka uturuka mu mara ariko by'umwihariko mu rurarurerure ibingibi rero bikaba biterwa n'uko hari uruvangitirane rw'imyuka iba yabaye myinshi bikaba ngombwa ko imyuka itangira gusohoka hari ubwo uyu mwuka usohoka uvuga cyane cyangwa se ukaba wasohoka gahoro cyane ariko nanone by'umwihariko ubushakashatsi bukavuga ko uyu mwuka ukunze gusohoka cyane mu masaha y'ijoro igihe umuntu asinziriye ubushakashatsi buvuga ko hagati ya gatanu n'icumi ku munsi aribwo umuntu ashobora gusohora uyu mwuka aho ni ku muntu muzima ariko nanone ubushakashatsi bukemeza ko umubare munini w'abasohora uyu mwuka cyangwa se w'abashobora gusura inshuro nyinshi ku munsi ari umubare w'abadamu abadamu aribo bashobora gusohora uyu mwuka cyane ku munsi ugereranyije n'abandi nkuko natangiye mbivuga rero ngo ibingibi biterwa n'umwuka uba aye uruvangitirane rw'imyuka iba yabaye cyangwa se yahuriye mu rurarurerure cyangwa se mu rurarunini nk'uko bigenda bisobanurwa n'inyandiko zitandukanye ibingibi binumvikane ko bitandukanye n'abavuga ko gutura umubi nabyo bishobora kuba bifitanye isano ariko ntago bifitanye isano kubera ko gutura umubi byo ni umwuka uzamuka ugaca hejuru ariko uyu mwuka w'umubi ni umwuka uturuka mu gifu ubwo twavuga ko ari imyuka iba yahuriranye mu gifu ariko aho bitandukaniye nuko uyu mwuka wo uva mu gifu ndetse ukanaca hejuru ku munwa ariko uyu mwuka wundi uca hasi wo akaba ari umwuka uturuka mu ruraru nini kuko akenshi na kenshi usanga n'abantu batura imibi ari abantu babafashe cyane cyane ibinyobwa bifitemo alcohol cyangwa se byifitemo n'ubundi ibinyabutabire bigiye bitandukanye ahangaha rero ushobora guhita wibaza ngo niki gitera iriya misuzi niki gitera gusura hari ibiribwa bigaragara cyane cyane byiganjemo ibitera imbaraga bigaragara nko kuba byaba imbarutso mu kuba inkomoko y'iriya misuzi cyangwa se inkomoko yo gusura cyangwa se inkomoko yo guhumeka turi kubivuga nk'amwe mu mazina bakunze kubyita cyane muri ibyo biribwa rero dusangamo ibishyimbo tugasangamo ibirayi dusangamo soya dusangamo ibyiganje
ku matungo bikomoka ku matungo ubwo dusangamo inyama amata ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye ariko by'umwihariko noneho hari ubwo uyu mwuka usohoka unuka cyangwa se ukaba wasohoka ukumva ijwi cyangwa se ukumva urusaku rwawo ariko ntuze kumva ko hari uwundi mwuka mubi ufite ariko mu gihe uyu mwuka ngo usohotse udafite impumuro nziza ahanini biterwa nuko uba wafashe ibirimo soufre myinshi cyane akaba ariyo mpamvu ituma uyu mwuka ushobora gusohoka udafite umwuka mwiza ikingiki ahanini banavuga ko mu gihe uyu mwuka ukomeje gusohoka ufite umwuka utari mwiza ndetse utanafashe nibi twavuze ruguru ahanini ngushobora kuyihuta wihutira kwa muganga kuko uba ufite ikibazo gikomeye mu rura rwawe ahangaha kandi bavuga ko gufunga uyu mwuka atari byiza gufunga uyu mwuka ngo ni bibi cyane kuko ukufunga uriya mwuka ukibana hari abantu bakunda kwibana ntago twe twafata umuco nk'uwo mu Bashinwa hano by'umwihariko cyane cyane muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda gusohora uyu mwuka usanga ari gake umuntu ashobora kuwusohora cyane iyo ari mu bantu kuko bifatwa nk'ikinyabupfura gike bitewe n'umuco w'igihugu turimo ariko nanone abahanga inyandiko abashakashatsi bakagaragaza ko kubana uyu mwuka atari byiza cyane kuko bishobora kukuviramo kanseri bishobora kukuviramo uburwayi burimo kurwara umutima icyaba kiza rero nuko uyu mwuka igihe uziye wakawurekuye kuko nkuko natangiye mbivuga n'ubuvuzi n'umuti ushobora kugufasha kumera neza mu buzima bwawe bwa buri munsi gusa bakakubwira ko mu gihe usohoka udafite impumuro nziza ukwiye kwihutira kugana ibitaro ukwiye kwihutira kugana kwa muganga ushobora kwibaza ngo rero guhumeka umwuka uca hasi cyangwa se gusura bifite akahe kamaro umubiri wa muntu bifite akahe kamaro ubuzima bwa muntu dore ko twasanze ari ibintu bikorwa kenshi cyane ku munsi cyangwa se mu minota runaka gusura rero bishobora gufasha umubiri iri gusohora uburozi mu mubiri we iyo usuze hari imyuka myinshi bayikusanyije ishobora guhita isohokera icyarimwe cyane ko hari n'ibindi bintu bitangaje ku bigendanye n'uyu mwuka ikindi kintu wamenya wenda utaruzi nuko uyu mwuka n'abantu umuntu washize mu mwuka cyangwa se umuntu witabye imana nawe birashoboka ko yasohora uyu mwuka niyo mpamvu rero ari umwuka uturuka mu rura ariko bitewe n'uturemangingo cyangwa se n'udukoko twiremaremye tukarema umwuka ugiye utandukanye abahanga ndetse n'inyandiko zitandukanye bavuga ko bitagutungura uramutse wumvise umuntu washize mu mwuka umuntu witabye imana ariko kumva asohoye uyu mwuka ntago cyaba ari igitangaza bakubwira ko rero gusura wirekuye gusura ntacyo wikanga gusura ntacyo witangira bishobora gufasha umubiri wawe gusohora uburozi bwinshi cyane mu mubiri wawe bikagaragara ko rero uyu ari umuti ukomeye ariko mu bihugu bimwe na bimwe usanga bikiri ikibazo bidakorwa mu bwisanzure aho ugasanga ugiye kubikora abikoze gahoro mu gihe azi ko ari mu ruhame igihe azi ko ari mu modoka ntashobora kubikora bitewe n'umuco wacu ariko inyandiko nyinshi abashakashatsi benshi abahanga benshi barakubwira ngo niba bigushobokera humeka wisanzuye bikore wisanzuye ndetse ubikore cyane utuje kubera ko ibingibi byo muri kiriya gihugu cy'Ubushinwa ni nk'igipimo bakoresha basuzuma umuntu ko iyo ugiye kwivuza mu bavuzi gakondo bo mu Bushinwa ashobora kukubwira ngo sohora uyu mwuka sohora umwuka cyane ntacyo witangira acyumva umwuka yacyumva impumuro cyangwa se umunuko utangwa n'uyu mwuka nibyo bishobora gutuma amenya imiti akwandikira ariko by'umwihariko ku bigendanye n'uburwayi bwo mu mara ahangaha rero barakubwira ngo niba ushaka gusigasira urura rwawe rekura uyu mwuka ntacyo wikanga utitaye kuhuri kuko ni umuti ukomeye cyane ushobora kugufasha umunsi ku wundi bigendanye no gutura umubi nabyo ni ibintu ukwiye gukora mu gihe biziye ntacyo witangiye kuko bira byose navuga ko ari nk'ibikoresha umubiri ukoresha wigwanaho cyangwa se wiyitaho
ikintu nasorezaho wenda kuri chapita y'ibigendanye n'uyu mwuka usohoka murura uciye hasi nuko ubushakashatsi ndetse n'ibitabo by'abahanga bavuga ko mu gihe abashakanye abakundana umwe muri bo ashobora kuba yasohora uyu mwuka ntacyo yitangiriye ushobora kuvuga ushobora kutavuga ariko mu gihe ashobora kuba yasohora uyu mwuka ari kumwe n'umukunzi we cyangwa n'uwo bashakanye ntacyo yikanga ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko amukunda ndetse ntacyo ashobora kumukinga ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko amwitayeho ndetse babaye umwe ko nta kintu na kimwe ashobora kumukinga ibingibi rero niba uri kumwe n'umukunzi wawe ukabubona ibi abikora ntacyo yitangira menya ko mwamaze kwiyumvanamo ndetse nta kintu na kimwe ashobora kuguhisha ariko mu gihe ugishaka gukora ibingibi ukibeta umukunzi wawe cyangwa se ukifata ari byo bishobora kugukurira buri burwayi bwavuzwe ruguru amenya ko nanone hari ikigero kubigendanye n'urukundo mutarageraho navuga ko rero ari ikintu mu muco wacu cyangwa se mu gihugu cyacu tutaramenya gushyira imbere cyangwa se kwirekura tutarafata nk'ubuvuzi ariko wowe ukurikije inkuru nahaweho kumva ko ugomba gusigasira amagara yawe mu gihe uyu mwuka ugiye gusohoka ukawureka ugasohoka ndabizi ko n'ubu uri kureba iki kiganiro mu bantu 10 bari kureba iki kiganiro akakanya ntihashobora kubura umwe muri bo cyangwa se batatu bari bo dukurikije iki bushakashatsi bugaragaza bitari burangire badakoze iki gikorwa iki kiganiro badashobora kukireba ngo bagisoze badakoze iki gikorwa cyo gusura cyangwa se cyo guhumeka bikore wisanzuye rero wumve ko bifitiye akamaro kanini umubiri wawe ariko nanone mu gihe uwumva ko umwuka usohoka atari mwiza cyane ushobora kugana abaganga bakakurebera ushobora kuba ufite ikibazo mu mara yawe bakaba bagufasha kuguha imiti igitandukanye yoza amara hari icyo waba ufiteho nk'amatsiko wenda kuri chapter watwandikira muri comment twazagusubiza cyangwa se tukazakugarukira ku bindi wibaza kubigendanye n'iyi chapter twari turiho reka ngushimire rero nkubwire ngo ibyo ni byo by'ingenzi wagakwiye kumenya kubigendanye n'uriya mwuka usohoka uciye hasi ukumva ko atari uburwayi ukumva ko atari ubumuga ahubwo ukumva ko ari imikorere myiza y'ubuzima kuko ushobora no kujya kwa muganga bakakubaza uriya mwuka urawusohora basanga utawusohora nabwo abari ikibazo baragufasha bakabasha kuba baguha imiti igiye itandukanye reka mushimire rero nkubwire ngo komeza kandi subscribe kola like kanda share ibintu byacu bigere kure ariko nkwibutse ngo utwandikire utubwire ikindi waba wifuza kumenya ku mibereho ku buzima ndetse no ku bindi bintu bigiye bitandukanye Hey, oh.